mwishimire mwisanzure ry'imbaraga zayo, mwishimire iby'imbaraga yakoze, mwishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi, mwishimishe ijwi ry'impanda, mwishimishe neberu n'inanga, mwishimishe ishako n'imbyino, mwishimishe ibifite imirya n'imyironge, mwishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, mwishimishe ibyuma birenga, ibihumeka byose bishima Uwiteka. Amen. Ibihumeka byose bishima Uwiteka. Rero turabiyegereje kugira ngo dufatikanye kuramya Imana. Tunawakaribisha nyinyi wote. Imana ibamugisha. Mungu awabariki sana. Yes. Nishimiye koda tawa twese yandikishije rukundo rwe mu by'izima yavuze byose ntakirutiki Yesu amuda nishimiye
asifiwe. Turayisubiramo. Amen. Uyu ni umugoroba wo kuramya Imana. Imana ishimwe cyane. Wisubizemo imbaraga ariko niba ari umuziki Kiswahili haza kumasemure. President wa ndacuze. Okay, nta kibazo. Profe nadufashe gato. Uyu ni umugoroba w'imbaraga. Siku ya kushukuru. Amen. Ni umugoroba wo gushima Imana. Siku ya kushukuru Mungu. Ni magharibi wa kuabudu Mungu. Amen. Amen. Rero dufatikanye twese. Sasa Recho ngwino. tutie pamoja. Okay. Amen. Dufite abantu batumva Ikinyarwanda benshi. Waraje kutusobanurira. Yaje. Imana igomba. Thank you so much. Tumukomere amashimwe make ibiri. Amen. Usigizwaye icyakora se nawe urazizi zose. Uyu ni umunsi wo gushima Imana. Today is a day to give thanksgiving, tumekuja kufurahia Mungu. Dufatikanye twese. Wacha tumeke pamoja. Ntihagire umuntu usigara. Tusibaki nyuma, wacha tuwe pamoja. Twese dufatikanye turamye Imana. Tuwe pamoja kwa maabudu. Uyu ni umugoroba mwiza. Uwiteka yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Nebera umuntu wicaye iburyo bwawe. Angalia neighbor yako. Umuha ukuboko. Patia mkono. Umubwire ngo karibu kuramya Imana. Let's go. Wakuabudiwa.